Nongere ngusuhuze rero reka mwifuriza ibihe byiza mwifuriza amahoro y'Imana wirereye hose mu bice bigiye bitandukanye reka nizere ko uri amahoro cyane nizere ko ukomeje no kugira umugoroba mwiza n'amakuru tugarutseho rero agendanye n'uburyo imirwano y'uyu munsi yaje kugendaho itaje guhira by'umwihariko ihuriro ry'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo aho abasanzwe bafatanya n'ubundi na FARDC barimo abazalendo bongeye kugaragara n'ubundi bahunga ku buryo bukomeye cyane aho baje kuva mu bice bigiye bitandukanye byari bisanzwe bikikije uyu mujyi wa Sake nyuma y'uko baje guhura n'ikibazo cy'amasasu y'abasore ba General Sultani Makenga bikaza kurangira bombi n'ubundi ababashije kugenda birukanka ndetse bakaba bagiye bagaragara bikoreye udukoresho tugiye dutandukanye abiganje muri abo ngabo rero akaba ari abawazalendo mudriko ariko bakomeje kugenda bagaragara bahunga ndetse n'abarundi kugeza magingo aya ngaya kandi hari umwe mu bayobozi bakomeye cyane ku rwego rw'ubutasi hano mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru akaba yaje gutabwa muri yombi aho yaje kuzira M23 nyuma y'uko kandi minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Bwana Christophe Rutundura aherutse gushimangira ndetse no kugaragaza neza yuko n'ubundi biteguye ndetse ngo bafite gahunda yo kwinjira mu biganiro n'umutwe wa M23 uyu mutegetsi n'ubundi yaje kuvuguruzwa n'abari mu minisitiri w'itumanaho n'itangazamakuru Bwana Patrick Muyaya aho yaje kugenda atangaza neza yuko nta gahunda z'ibiganiro bihari cyangwa se nta gahunda zo kuba n'ubundi bakwinjira mu biganiro n'umutwe wa M23 nk'uko amakuru akomeza kugenda atugeraho habivuga muri rusange kugeza ubu ngubu kandi indi nkuru ikomeje kugenda igaragara ni igisasu cyaje kugwa hano Igoma neza neza rwose kiba cyaje guhitana ubuzima bwa bamwe mu basirikare bo muri Afurika y'Epfo nk'uko n'ubundi biri kugenda bigaragara mu itangazo ryashyizwe ahagaragara n'iyi Afurika y'Epfo nk'uko amakuru akomeza kugenda atugira bivuga cyangwa se nk'uko amakuru akomeza kugenda abyemeza muri rusange kugeza amagingo aya ngaya rero nk'uko bikomeje kugenda bigaragara cyangwa se nk'uko amakuru akomeje kugenda abyemeza umutwe wa 23 ukaba wabaje gukomereza n'ubundi winjira mu bice bigiye bitandukanye ukaba waje kugenda winjira by'umwihariko hano mu bice bigiye bitandukanye byo ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo wegera mu mujyi wa Goma nk'uko amakuru akomeza kugenda tugira bivuga cyangwa se nk'uko amakuru akomeza kugenda abyemeza muri rusange kugeza ubu ngubu rero reka turebere hamwe izi update turebere hamwe amakuru yose akomeje kugenda avuga turebere hamwe n'ubundi byinshi bikomeje kugenda bigaragara nyuma y'uko abatari bakeya bakomeje kugenda bashimangira ndetse banagaragaza neza yuko n'ubundi umutwe wa M23 ngo ufite gahunda yo kwinjira Igoma nk'uko bikomeje kugenda abigaragara muri rusange reka turebere hamwe rero byinshi bikomeje kugenda n'ubundi bigaragara muri uyu mwanya ahubwira ngo nyaboneka niba utarakanda subscribe cyangwa se sabone kuri YouTube channel yacu bikore nonaha kugira ngo ubashe kuzajya ukurikira amakuru n'ibiganiro byacu mu buryo ugiye butandukanye wowe udukurikira hano mu Rwanda by'umwihariko mu mujyi wa Kigali uburasirazuba bw'u Rwanda burengera bwanjye amajyepfo ndetse n'amajyaruguru ngo ikaze wo muri iki ruherereye hano ku mugabane wa Afurika ku mugabane w'u Burayi Asia Australia Amerika ndetse n'ahandi hose mwifurije ibihe byiza kandi mwifurije kugubwa neza nguhaye n'ikaze mwibutsa yuko ushobora kwinjira ngaha muri grupu yacu ya WhatsApp ukanyura hano n'ubundi muri description ukasanga link rwose ukayikanda ubundi ukabasha kujoininga ibintu bikaba byarushaho kuba byagenda neza cyane nitwa Emile Kanamugire mushimira yo kubana nanjye umunsi ku munsi mu makuru n'ibiganiro byacu tugenda tubagezaho reka nkubwire ngo nyaboneka rwose nongeye kugusaba kuturikinga ugakanda like kugira ngo ibintu birusheho kugenda neza niba wakunze ikiganiro cyacu cyangwa se inkuru zacu muri rusange nk'uko warubyumvishe mbivuga rero reka dutangire turebera hamwe amakuru akomeje kugenda avugwa by'umwihariko tubashe kugenda tumenya byinshi cyane bikomeje kugenda abigaragara n'ubundi muri uyu mwanya cyangwa se muri aya masaha nk'uko bikomeje kugenda abigaragara cyangwa se nk'uko amakuru akomeje kugenda abyemeza muri rusange mu kanya kashize nibwo twaje kugenda turebera hamwe amakuru yarakomeje kugenda avugwa by'umwihariko yibanaga ku buryo ibitero bikomeye cyane byaje kwibasira ingabo z'Abanyafurika y'Epfo zisanzwe zibarizwa ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nyuma y'uko igisasu cyaje guhuruduka kikaza kwinjira hano mu bice bigiye bitandukanye n'ubundi byano mu birindiro byabo hafi n'umujyi wa Goma bikaba byaje gutuma umujyi wa Goma wongera guhungabana ndetse wongera guhura n'akaga gakomeye cyane ndetse abatari bakeya bakaba baje guhita basabwa n'ubundi guhita batuza hanyuma n'ubundi bakinjira by'umwihariko
mu mazu yawe kuburyo nta muntu wemerewe gusohoka nkuko byaje kugenda bigaragara ni nako kandi aya mabwiriza amashyi yaje kugenda asorwa na komiseri w'umujyi wa Goma ashimangira ndetse akanerekana yuko muri nta muturage usenga cyangwa se umwe bajya gusenga mu butayu wemerewe kwinjira muri ibi bikorwa byo gusenga mu butayu ngo kuzageza igihe n'ubundi bizarangirira cyangwa se azasohokera andi mabwiriza mashyashya umutwe wa mwentura rero ukomeje kotsa igitutu y'uru rugingo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse kugeza magingo aya ngaya bikaba byamaje kugenda binagaragara neza yuko hari abayobozi bagiye batandukanye bakomeje kugenda batabwa muri yombi hano ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo barazira iki na kindi bazira uretse n'ubundi gushinzwa ko bakomeje gukorana n'umutwe wa M23 uko bigaragaye byagaragaye rero umuyobozi w'urwego rw'igihugu rw'ubutasi rwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo hano mu mujyi wa Goma n'abamwungirije n'ubundi bagera muri babiri bafatiwe i Goma boherezwa i Kinshasa kuva ku mugoroba rero kuri wa kabiri ku itariki ya 13 Gashyantare 2024 ku mabwiriza ya Jenerali Nshimwami n'ubundi umuyobozi w'ubutasi bwa gisirikare ndetse n'abandi bagiye batandukanye bakaba bajyanywe i Goma mu rwego rwo kugira ngo babashe kuba n'ubundi bakurikiranwa uko rero ari amakuru agera kuri Isukopa RDC akadomo neti dukesha iyi nkuru abitangaza witwa Fabien Mugebwe uri ku ifoto ya guverineri ari kumwe na guverineri General Nshimwami n'abamwungirije bombi rero bakaba n'ubundi akaba umwe ashinzwe ibikorwa n'undi ashinzwe ubutegetsi barashinzwe gukorana n'umwanzi ariwe M23 abagabo batawe muri yombi bagiye mu minsi mike ishize n'ubundi hari harafashwe gahunda cyangwa se hari haratanzwe ibitekerezo bigiye bitandukanye by'uko n'ubundi iri huriro ry'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo hagomba kuzashyirirwaho igihano cy'urupfu ku muntu uzajya ufatwa cyangwa se uzajya ugaragara yamaze kugambanira igihugu nk'uko amakuru akomeje kugenda abigaragara icyakora ni umwe mu myanzuro yafashwe mu nama yari iyobowe n'ubundi na Minisitiri w'ingabo bwana Jean Pierre Bemba ariko icyo gihe ntabwo byaje kugenda bibakundira cyane yuko uyu mwanzuro utigeze n'ubundi wubahirizwa cyangwa se uhabwa agaciro ibyaje gutuma abatari bakeya bashimangira bakanagaragaza neza yuko byaba ari akaga gakomeye cyane ndetse batabikozwa nk'uko amakuru akomeza kugenda atugeraho abivuga muri rusange gusa rero ibyo tabwa muri yombi byagarutsweho n'ibitangazamakuru byo muri byikorera ku cyane cyane kuri interineti mu gihugu bivuga ko ryatangiye kuzana igitutsi mu mikoranire y'inzego zombi haba iz'ubutasi ndetse n'urwego rwa gisirikare ndetse n'urwa gisivile hano muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bikaba bivugwa ko abashinzwa na generali Generali Christiani kutabona ndetse no kudafatanya n'ubuyobozi bukuru bavuga ko rero yarakwiye kwanza kuvugana na mugenzi we uyobora urwego rw'ubutasi kugeza ubu ngubu rero nk'uko bikomeje kugenda bigaragara cyangwa se nk'uko amakuru akomeje kugenda tugera hano ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bavuga ko umuyobozi w'urwego rw'ubutasi yatunguwe n'ifatwa ry'umuyobozi ndetse n'abari bamwungirije ndetse byinshi bikomeje kugenda bigaragara bikaba byaje gutuma ndetse bikaba byaje no kugenda binagaragaza neza yuko n'ubundi uyu mujyi wa Goma ndetse n'inzego z'umutekano zawo ubwazo hakomeje kugenda hagaragaramo by'umwihariko ikibazo kigendanye n'uburyo bwo kutumvikana ibi ngibi rero bikaba byamaze no kugenda byerekeza ubujura bw'igihugu cy'u Burundi mu minsi yashize nibwo umuyobozi w'urwego rw'ubutasi mu Burundi nawe yaje kugenda ahura n'akaga gakomeye cyane ndetse akaba yaraje kugenda akubitwa nk'uko amakuru akomeza kugenda tugera bivugwa bikaza kurangira anakuwe ku mirimo ye abo bazarindo rero bongeye kugaragara n'ubundi bahunga bikoreye amasafuriya basanzwe batekamo ibidomora ndetse n'ibitoki n'ibindi biribwa ubwo n'ubundi bari bamaze gukubitwa inshuro n'umutwe wa M23 muri rusange abangaba bamaze imbisi bahereye mu bice bigiye bitandukanye bya hano muri Sake aho n'ubundi byaje kurangira M23 ibashije kwigarurira ibice byinshi cyane bigiye bitandukanye nk'uko amakuru akomeza kugenda tugeraho abivuga muri rusange kugeza ubu rero nk'uko bikomeje kugenda n'ubundi bigaragara cyangwa se nk'uko bikomeje kugenda bivugwa umutwe wa M23 wongeye n'ubundi wongeye kugaragaza neza yuko witeguye ndetse uraza no gukora ibishoboka byose kugira ngo ukomeze gutabara ndetse no gukurikirana byinshi bigiye bitandukanye mu biri kugenda bivugwa n'ibikomeje kugenda bikorwa no ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo M23 ikomeje kugenda ihamagarira abaturage n'ubundi gutahuka by'umwihariko bakava mu buhungiro cyangwa se bakava aho bahungiye nyuma y'uko kugeza ubu ngubu n'ubundi umujyi wa Sake bamaze kugenda bafata
cyangwa se bamaze kugenda bazenguruka muri rusange. Uko rero bikomeje kugenda bivugwa cyangwa se nkuko amakuru akomeza kugenda tugera aho bivuga n'ubundi kugeza magingo ayangaya n'ubundi bikaba byaje gutera umujinya ihuriro ry'ingabo za Republika Demokarasiya ya Kongo ndetse by'umwihariko uyu ministre w'itumanaho n'itangazamakuru bwana n'ubundi Patrick Muyaya akaba yongeye kugaruka mu burakari bwinshi akaza kugenda ashimangira yuko nta biganiro bateganya kugirana n'umutwe wa Imakoze 2023. Uyu mugabo rero abivuze mu gihe kugeza magingo ayangaya n'ubundi abatari bakeya bari bamaze kugenda bizera yuko n'ubundi ibintu bishobora kuza kujya mu buryo. Nyuma yuko barimo ministre w'ububanyi n'amahanga wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yarahirutse gutangaza ndetse no gushimangira yuko n'ubundi biteguye ndetse baraza no kwinjira muri gahunda zo kuganira n'umutwe wa Imakoze 2023. Nyuma y'igitutu bamaze iminsi botswa n'abategetsi bagiye batandukanye hirya no hino mu isi, Patrick Muyaya rero wenda ku bantu batamuzi cyangwa se batazi umuvugizi wa guverinoma ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo akaba na ministre w'itumanaho n'itangazamakuru uyu niwe witwa Muyaya rwose mujya mwumva. Dore nguyu reka mubashyireho mubashe kugenda mumureba tunakomeze n'inkuru ye muri kugenda mumubona. Kongo yongeye gushimangira ko itazigera igirana ibiganiro n'umutwe wa M23 nk'uko byari bikomeje kugenda bivugwa mu bitangazamakuru byagarutsweho na bwana Patrick Muyaya usanzwe avugira leta ya Kongo ubwo yaganiraga na BBC News kuri uyu wa kane tariki ya 15 y'ukwezi kwa kabiri mwaka 2024. Yavuze ko guverinoma ya Kongo itazigera iganira n'abo barwanyi ahubwo isaba amahanga kotsa igitutu ndetse no gufatira ibihano uyu mutwe ndetse mu Rwanda ashinze kubufasha. Ni mu gihe ariko rwo rwagiye rubihakana kenshi ngira ngo ibyo murabizi n'inkuru zishaje kuba n'ubundi abayobozi muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bakomeza kugenda bafata ibibazo byabo by'abayoboye bakabyegeka ku Rwanda. Yavuze ko mu mpamvu ziherutse kuzana rero ministre w'ingabo Jean Pierre Bemba aherutse gukorera igoma n'ubundi atari ibiganiro n'abo barwanyi nk'uko byakomeje kuvugwa ahubwo ngo yaje guhumuriza n'ubundi abaturage bisake ndetse no kubizeza umutekano uhamye. Ariko si umutekano wakwibaza ngo uri hehe? Minisitiri Muyaya rero yagize ati icyo turimo gusaba rero amahanga kiroroshye cyane rwose ni ugushobora gukoresha ibihano mu kotsa igitutu u Rwanda kugira ngo n'ubundi rureke ibyo rukomeje gukora mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Muyaya yavuze ko rero ibihugu bikomeye n'ubundi nka Amerika bifite amakuru y'ubutasi ko u Rwanda rufashe 23 kwizo byanagarutswe n'umuntu muri raporo z'inzobere z'umuryango w'abibumbye mu gihe u Rwanda rwagiye rugaragaza kenshi ko nta ruhare n'ubundi na rumwe rwigeze rugera cyangwa se nta ruhare rufite mu rugamba ruhuza izi mpande zombi. Ni rwahemye rero kuvuga ko ibibazo bya Kongo bireba abanyekongo ubwabo gusa muri rusange. Ni mu gihe u Rwanda narwo rero rushinze Repubulika ya Demokarasi ya Kongo gukorana n'umutwe w'inyeshyamba wa FDLR ukorera mu burasirazuba bw'iki gihugu rushinza uyu mutwe rero gusiga ukoze jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 kuva mu z'umweru rero bishize imirwano igiye itandukanye yarakomeje hagati ya 23 n'ingabo za Kongo FARDC n'abafatanyabikorwa bazo n'ingabo za SADC yibanze rero mu nkengero z'umujyi wa Sake uri mu kilometero 1025 mu majyaruguru ashyira uburengerazuba bw'uyu mujyi wa Goma. Kugeza ubu ngubu rero nk'uko bikomeje kugenda bigaragara nk'uko bikomeje kugenda bivugwa hano ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo intambara ikomeje kugenda ifatira intera ndetse abatari bakeya bakaba bemeza neza ko impamvu uyu bwana Patrick Muyaya yaje kugenda avuga yuko bagiye kuva mu biganiro ari ibigendanye n'uko n'ubundi uyu mutwe ukomeje kugenda wigarurira ibice byinshi cyane bigiye bitandukanye nk'uko amakuru akomeza kugenda atugeraho abivuga. Bwana Patrick Muyaya rero abaye nk'uvuguruza ministre w'ububanyi n'amahanga wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bwana Christophe Rutundura uherutse kugenda ashimangira ndetse anagaragaza neza yuko n'ubundi ngo leta ya Kongo yaba yiteguye kwinjira muri gahunda z'ibiganiro. Icyakora birasa naho n'ubundi bikomeje kugenda bikendehera nyuma y'uko umutwe wa M23 nawo ukomeje kugenda ugaragaza neza yuko witeguye gukomeza kotsa igitutu ihuriro ry'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Kugeza ubu ngubu kandi birasa naho byamaze kuba ikibazo gikomeye cyane kuri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nyuma y'uko abayobozi bakomeje kuza basura uyu mujyi wa Goma butitsa baza guhumuriza abaturage bigendanye no kuba n'ubundi
kugeza magingo aya ngaya bakomeje kwikanga ibitero bya 2023 bikaba byaje gutuma ibice bigiye bitandukanye bya Hamvigoma n'ubundi bikomeza kugenda bituma n'ubundi hikangwa ibibazo by'umutekano muke ndetse n'ibitero bya 2023 Afrika y'Epfo rero yamaze kugenda ishimangira yuko yapfushije abasirikare benshi ndetse abandi barakomereka mu gitero cyaje kugabwa by'umwihariko ku birindiro by'uyu mutwe cyangwa se by'izingabo zaturutse muri Afurika y'Epfo zifite ibirindiro ibirindiro ni Goma by'umwihariko aho z'ibirindiro by'ingabo za yasi by'umwihariko zikomoka mu gihugu cya Kenya izi ngabo rero zikozwemo cyangwa se zigabwe igitoro mu gihe mu minsi mike ishize n'ubundi haje kuba n'ubundi irindi turika ry'indege cyangwa se indege yabo yaje kuraswaho bamwe mu bari bayirimo barakomereka abandi barapfa ariko ntibabitangaza kigeze bavuze ko iperereza rikomeje uyu munsi nabwo baje kugenda bashimangira ko iperereza rikomeje rero kubigendanye no kuba bifuza ndetse banashaka n'ubundi by'umwihariko kurebera hamwe waba waje kurasa ibi bisasu gusa benshi barahuriza kuri hemo bakuze 2023 ariko bikaba bikomeje kugenda bivugwa yuko bwabo batari babyemeza muri rusange Afrika y'Epfo rero iri mu bihugu bigera muri bitatu nabyo byohereje ingabo hano ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu rugamba rwo guhangana ndetse no gukomeza n'ubundi gufatanya ihuriro ry'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu guhangana n'umutwe wa Mobutu ariko byose birasa naho byamaze kunanirana muri rusange kugeza ubu rero M23 ikomeje kugenzura ndetse no gukurikirana ibice byinshi cyane bigiye bitandukanye ndetse umujyi wa Goma ukaba ukomeje kugenda usigara hagati mu rurimi nyuma y'uko impande zose ziwukikije cyangwa se uturere duhana imbibi nawo twamaze kugenda dutandukanywa nawo bigendanye n'amabariye menshi cyane umutwe wa M23 wakomeje kugenda ushyiraho ndetse unakoresha muri rusange kugeza ubu ngubu rero imirwano y'uyu munsi yaje gusigara n'ubundi ibisasu biremereye cyane byongeye guturikana abo basirikare nk'uko byaje kugenda bigaragara mu butumwa cyangwa se imitangazo ryasohoye n'ingabo za Afurika y'Epfo ariko kandi reka mushimire nkomeze kwifuriza ibihe byiza dusubire mu masaha ari imbere